Steve. Hanyuma muri Rayon Sports tukirimo ibintu byakomeranye witwa Petronas Abed. Kipe Rayon Sports arabinginze ishaka amafaranga barirya bati turabakinye bibitangaza ubu noneho ngo telefone za president bagiye bazigiye kuzimena mikoro. Bahamagara bahamagara bati nyakuwa wa Fidel watuwari ukadusinyisha tuko tayari prezida sababu wanyine sababu wanyine kukona Ojera ya wazati na anjibu ya niri jagamu mbini mbija akomeye Ojera Rayon Sports ngiri kumuwa milioni makumi nyabiri na eshanu wangu wakabari kushaka mirongo tatu urumva ariko Rayon Sports wazati makumi nyabiri na eshanu utazirigia huzongera gutumwanye wawe werekeza Kimihurura abakinnyi barahari abakinnyi barahari urumva ubu ntabwo uri kwinginga ubu noneho bagezeho kwinginga cyane kuko urumva arakadira ngo Petronas Abed bari bafite ikipe yari yabijeje ibitangaza bagiye ikipe ravuga ati turaba 18 18 banze 30 zarizare dore cya kintu navuze kuri Mani yo cya kintu cyo kuvuga ngo niba mutwimye Mount reka tujye kuri Caicedo reba ikintu Rayon Sports yakoze yabonye bari kwigira kwigiza nkana Petronas Abed kuko muhire yagarutse yavuye muri Kuwait ashoje amasezerano bahita bafungura ibiganiro na muhire Kevin na Safe na Safe bango umwanya wa Petronas Abed bari bamaze nyine kubona abakinnyi abanyarwanda kandi beza experience kandi beza nabo batari babi bazana muri iyo myanya batangira ibiganiro umuntu imbere muri rejo tuganira yarambwiye ngo bakomeze bizuba bitarenze iki cyumweru umuntu witwa Safe n'umuntu witwa Muhire banasinya ati bitarenze iki cyumweru no weekend dushaka kugera kwa mbere Rayon Sports amaze kubasinyira aho rero ni harune yamenye nyine amakuru ari yarugenze ajya president ati sisi tuko tayari president ikintu abantu benshi batazi kuri president wa Jean Fidel ati captain burya ngo ni umugabo uri serie kandi utavugirwamo iyo ngo umwiriyeho kugira ngo uzagarure umubano mwere konsiliye biragoye ashobora no kwigomwa akigomwa ikintu kizashaka kugira ngo akumvishe icyo cyo kumvisha kuri leta ibintu byari bigeze ahantu byarangiye no kumvikana bigeze kuri Mateso umunagira izina rikaba ari bikose Mateso Jean Dutille yaranatesetse koko abaragiye abasanze leta yati ati ni umunyamupira ubwo arushakira ibindi tuganire azana intimidasiyo ngo nuko ikipe ari ya gisirikare ngo ushaka umwana we ngo bamaze gukora contact abwira leta ijambo rimwe ngo nimutemera yuko ngo ajya muri ape ngo umutima we ntuzaba uri muri reyo ngo namwe mumenye ko atazabakinirabazabaha 50% ikintu tadi yakoze tadi mani yakuye muri neti ngo arihanagura na pepe naruzana akamushwara arongera azihanaguramo neza mu ndorerwamo arambwira ngo usohokera muri ofisi noneho kubera iyo mpamvu ntazanagenda no muri rero nashake ntazakine tayadi ni umugabo siriyasi abareye ntimuzi umugabo mufite uwo ari we ibi bintu byo gutisha byo kwenta ibi ndabyo nyabugenge ugirwamo semi nyinshi yanakwica twari turyamye gusa tundi turi kubohora igihugu uranza rero ujya imitekano ntazakine nadakina se bihindura yuko Rayon Sports ari ikipe ikomeye narorere maze boroshamo nawe gakeya boroshamo nawe anga abaturage oya anga abaturage ni sport on fair play nta mutima mubi nta kibazo kuvuga gutya abantu bakagira ubwoba bakikanga ejo bundi kuri final ya PS Cup bya birangiye ajye gukina adafite barwa tuvuga ati ni nshake ni ibuka ibuka kasi ijya barwa tujya banga kugenda ejo bundi yaravuze ngo ababishaka mugende none usuko ni ababwi urabyibuka turi kumwe nabanga bahari kuri hotel umuntu ubwo bari arabatugeza ngo yaranabwiye mu ndamafaranga yanyu ngaye ndafite mbere yo kumukina final ntayo mbahaye mugende mutsinde ndayabaha niba mwavuze ko muri bukenereye kubera ko nabishyuye none usimbishyuye ngaho mugende mwitsindisha bro azi ikintu cyitwa gupurenga na sekuroji y'abakinnyi barwe tumugabo yanadukubita baragiye bari bishape bafungereje amara mbasi twayitsinze aratubirije muze mbaho ubwatsi rero ubu ni bwo mubaye abagabo manitada ari siriyasi ntago agira burake ni umubyeyi ari siriye agira igitsure ntago ufite ibintu byo kuzana ibyo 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 kuzana nukufa ngo uyu musore nakundara taxeri narabigusabye ibyo mbabaye yitwa Glody Makabili Lepo Glody Makabili Lepo ariko nyirafashe Glody naramukaje baramwita mfata n'ama ya mbere na ka nkabihuza nkamwita Glody Makali Glody Makali naza ni ryo zina rye Glody Makali Makabili Lepo
kuva muri Al Hilal yo muri Sudani amaza kwa yabatsinda ibitego birindwe ku tumu yabari abashinara bakavuga bati kwa kwa nta tari umutekano ntazi igihe wende ibintu bizasubirira ku murongo atwenda yazaga sinyamo sezimwe anatanda ko wenda ibintu byo muri Sudani bihosha none wenda kazabona gutekereza kujya mwini kipi kome aliko mjo sha bila mwoyereyo ina hasi ya moto lilepo afti miaka makumi ya mwini ni tano urumva mbele kuza mwini vita mwini Al Hilal achina mwini vita club achina mwini zara nesanse mbabane swallows mbabane swallows mwara ibuka ijera mumatsinda na ya champion is ligi kipe mwini Botswana gambiri nibuka nubundi nico giye cy'abariho cy'umukinyi ukomeye cyane pe telefone umukinyi ukomeye cyane nigera nigera kuri radio Rwanda iyo mise yagiye mu rutamo ariya bita season tickets no kuvuga ku bakunzi ba equipe Rayon Sports aho batangira kugura rero amatike azabemerera gukurikira imikino ya Rayon Sports mu mwaka utaha w'imikino muri categories zigiye zitandukanye nkuko bari babikoze umwaka ushize w'imikino yagihindagurika ariko nabyo tubyumva mu bantu agatuzi niba ari urumva ubu bari kuvuga ko ku itariki 28 z'ukwa munane gahunda y'ibibuga bakavuga ko ari 12 ariko nubwo shampiyona bayita ipine oya Super Coupe 12 oya 12 ahubwo byari 12 shampiyona igatangira 18 kuri 18 byose ni ibivuga ibyo byose bagomba kuzabiganiraho ikindi kibibuga ibyo gufunga KPS Nyamirambo na Stade Umuganda ibyo byose ni ibivuga kuko unagerageje no kubaza abantu bo mu ma equipe niba byagorana biragoye urumva ubwo rero ibyo byose ni byo bisaganirwa n'ibindi byemezo bikomeye aba president w'amakipe biteze hari aba president w'amakipe bamaze gutanga proposal basaba federation ko yazamo umubare w'abanyamahanga babanze mu kibuga bari batanu ariko kuvugwa barindwi iyo proposal mu buryo bwa official aba president w'amakipe bayitanze icyo kintu gishobora gufatwa icyemezo kigata kinatangazwa kugira ngo amakipe agura abakinnyi b'abanyamahanga azi neza ngo turagura bangahe tuzakenera bangahe